Yes, tubaye ikaze rero mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV Rwanda. Ni BTN televiziyo rero navuga yuko umuntu wese uribuze kuba ubigenda yikurikira akomeza kugenda aryoherwa nibyo twa twamuteguriye rero zino saha rero kuva ku isaha y'isasaba kugera ku isaha y'8 kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu tutatumwa tugenda tuganira ku makuru y'imikino agiye atandukanye ariko kandi ku wa gatandatu tutatumwa tugenda tuganira n'ubundi bigiye bitandukanye kuva ku isaha y'3 kugera ku isaha y'5 muri Sports Zone. Hanyuma rero nkuko mubizi n'ubundi iyo amakuru y'imikino yagucitse ushobora kuba wajya kuri YouTube yacu ariyo BTN TV Rwanda ukagenda ukasanga n'ubundi kino kiganiro kiba kiriho hanyuma n'ubundi amakuru agezweho cyangwa ama breaking news ndetse na update sports zose ugenda usanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo kuri Twitter ni BTN TV Rwanda cyo kimwe na Facebook ndetse na Instagram ni BTN TV 250 hanyuma rero TikTok ni BTN Rwanda hanyuma n'ubundi tujya tugana byinshi bye bitandukanye ntago ndabandi ngiye nyine turi kumwe na fitanye kuri benshi bagiye batandukanye turi kumwe na Jia Sana turi kumwe na Gorilla Games turi kumwe na Intra Coffee turi kumwe na Matora ya Rwanda Form turi kumwe na Nzeza View Guest House Nobilis ndetse na Matora Dodoma urumva ni byinshi bye bitandukanye ariko kandi ntago ndigiye nyine no munsi nkubisanzwe ndi Kayitere Serge ndi kumwe na mugenzi wanje nkuko mubizi yabagari Saddam ariko uno munsi ndi kumwe na Samir umeze neza biragenda kutongera ijwi se ari ikibazo ufite umeze neza ibintu byose biragenda nta kibazo yes hanyuma rero nizera ko weekend yakugendekeye neza nta kibazo weekend yari uburyohe yari imikino Premier League yari yagarutse shampiyona zo mu Rwanda muri Afrika CAF Confederation Cup na CAF Champions League mbega weekend yari uburyohe ntarungu nizo ubundi weekend yaba ari imikino tu cyane ubundi imikino idarubwo nyine urumva ko ari kujya nko gusenga hanyuma se kuri sport yatsinzwe kuko ubwo ngo urumva weekend yagenze neza njyewe se mbega njyewe ndi umusportif Serge njyewe ndi umusportif ntakipe yatsinzwe cyangwa se numvishe niyo yatsinze ku munota w'ijana ibyo byose nyine ni ibintu bigenda bigaruka muri football mu Rwanda turabizi ariko weekend muri make yari imeze neza cyane weekend yari imeze neza cyane hanyuma rero murabibona ko twebwe tumeze neza dutangiye uwa mbere tumeze neza turi ku itariki 3 z'ukwezi kwa kane amakuru y'imikino uno munsi turibuze kugenda tubabwira imyitozo guhera mu Rwanda tuvuge kuri shampiyona yacu y'u Rwanda se igeze ku munsi wa 24 se bimeze gute turava ku munsi wa 24 wa shampiyona twerekeze muri kimwe cya kane ariko mu cyiciro cya kabiri amakipe amwe n'amakomere yagiye yitwara neza n'ubundi ayo benshi batekereza ko aribuze gutsinda n'umuntu niko byaje kugenda tuzakugenda tubiganiraho turava ngo twerekeze n'umuntu ku mugabane wa Afrika CAF Champions League CAF Confederation Cup ndetse twerekeze no ku mugabane w'u Burayi English Premier League Arsenal ikomeje kugenda iyobora hanyuma ikipe ya Paris Saint-Germain nubwo iyobora ariko yaje gutsindwa n'ikipe ya Rio ikipe ya Napoli izana n'ikipe ya Milan muri Champions League rero Milan yatangiye kuya agatego ndetse igenda nayikosora hanyuma turavanga tujye tunaganira byinshi bigiye bitandukanye ariko n'umuntu babwire yuko tuba turi kumwe na Jia Sana yo mu gakombe Grand Flam 200 Sami wayibonye no Jia ryo ubundi umuntu ufite ibiceri 200 hari igihe ufite nk'ibiceri ukavuga uti ese ni ibiceri ndabiguramo iki nta kindi kintu wagurise kasana kakanywa kamara inyota uve kuri bya bindi byanyu byahari ariko sana juice ni ya mbere iji nziza none ji ahantu wemerera ubwoko bwose washaka dufite ubwoko bune hari ubwoko bwaji n'icunga hari pomingi mfite hakaza umwembe iyo ngiyo niyo ifite none zo twarisha turaziteranye ugashyiramo indi nkeri bikaba n'ubwoko bwa kane ku mafaranga 200 no mu kabari 200 gusa no mu kabari ji za babyeyi abana baje muri vacances bahemba abana sana juice abana batwa basaje mu kanya ndayigwa ndabona uri kundeba cyane ariko Yes, na mafaranga 200 rero gusa hano usaza kubiyasanga mu tubari mu alimentation ahantu duhamaga kuri 0782213044 ubundi ibintu bize kugenda neza ariko kandi turi kumwe na Gorilla Games amafaranga 200 noneho Gorilla Games ifite uburyo bwitwa Bet Builder urukumva uburyo ushobora kuba wa bettinga ikipe ukagira amahitamo menshi wenda koroneza uruze kuva mu mukino ukaza kuvuga ibitego uruze kuva mu mukino cyo cya mbere yego byose ukabishyira ku ipari imwe umukino umwe ubwo ni uburyo bwa Bet Builder ushyizeho amafaranga 200 hanyuma dufite weekend jackpot ubwo noneho ushyiraho amafaranga 500 ukajya kuri website yacu ariyo y3@playgorillagames.com ubundi ukajya handitse GG weekend jackpot ukumva iyo umaze kuhajya ubahita bakwereka noneho amayikipe 10
imikino 10 baguhitiyemo iza muri cyo cyumwe cyose wamara kuyitamo wahitamo uko bizagenda byahura gato rwa 10,500 urumva ko ari inyungu yata inyungu habuzima babuhindutse ushobora kuguramo n'inzu wagura imodoka ukagura moto 10,000 ni nyinshi ni nyinshi cyane waguramo n'ikibanza uretse ikibanza se umuntu we ntiwa kana kandi murano cyane gumurano rwego rero ubundi ukurikize amabwiriza promo code yacu ni BTMTV Rwanda hanyuma ikindi nuko ubutumwa nago bugenewe munsi imyaka 18 buri asaje naga byemerewe 18 wapi aba ubutumwa nago bugenewe munsi imyaka 18 ikindi kandi umuntu agomba kubetinga mu rugero tujye tubatumira nabo muri gorilla games akatubwiye ati kubetinga ntago ari ibintu byo kuvanga wabigize intambara for fun ushinje cyo kubwira ati urukumva ape wena ufana ikipe ya Arsenal wenda ufana Manu tubivuga gutyo sibyo uko wenda tukavuga ati ako Manu Manu iburyo iri gukina mu minsi ushobora gutsinda Arsenal ngo atereke reke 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 ibyo nibibaho ngo atereke mu buryo turibuze tunayirebamo reka twe tuyongoze noneho tunashyireho make ariko ibintu byo kuvanga urafata miliyoni ngo urayishyira ku ikipe njyewe nta rwose rwose njyewe nta muntu nshaka gushishikariza icyo kintu fata amafaranga 500 ugiye kuri weekend jackpot miliyoni 10 aho guzira iki ujye gutereka fata amafaranga 200 ujye kuri bet builder urye miliyoni 10 nese ubwo ngo urashaka gushyiraho amafaranga za miliyoni urashaka gushyiraho za nubwo ntaranditseho miliyoni 7 ariko ubundi ni miliyoni 10 washyize amafaranga 500 hanyuma reka tuhe dukurikiye n'ubutumwa bwa reka tuhe tuganireho gato kuri championnat yacu kuyagarukaga muri no weekend kubera ko n'ubu tumaze kuvuga Gorilla Games tumaze kuvuga Jia Sana katana tuvuga noneho kuri championnat Rayon Sports ni tugiye guheraho rero ku munsi wo kuba tariki ikipe ya Rayon Sports imanuke mu kibuga igiye gukina n'ikipe ya Police mu karere ka Muhanga n'umukino wabaye ku isaha y'9 mu karere ka Muhanga Jeff nadushyirireho amashusho y'umukino wa Rayon Sports n'ikigurubu kumva ikipe ya Rayon Sports dore hari kubona hari kuri tribune gutya hari inyuma yaho bahita mu rutenga ahako si wanyu eh hari ni mu rugo rwose uri kumva ara ukwiriza mubona police iri gutsindamo ubugana mu mugi ubugana mu mugi hanyuma noneho iri za mu Rayon Sports iri gutsindamo ubugana za Kabgayi no mu rugo neza noneho iyo simbutsuri ya muri kandi twebwe ko tukiraba ntabwo twaza duco mu muryango bahita gahura rugati rw'inyuma ubwo no ku muryango inyuma inyuma nini hari nyine ubugana za Kabgayi umukino urangira ari bitego 4 kuri 2 4 by'ikipe ya Police ku bitego 2 by'ikipe ya Rayon Sports sami uyu mukino n'umukino navuga ko ikipe ya umuntu mu cyari cyutu umukino gicuti n'umuntu ikipe ya Rayon Sports ya Police sinema ikipe ya Rayon Sports gitego kimwe cya papi umuntu papi nawo hari ikipe ya Rayon Sports yabuze onana na ganijuru cyangwa hari bintu cyangwa police yayirushije mu byukuri Serge ni ikipe ya Rayon Sports ngo twavuga ngo nuko yabuze umukinnyi wanananaganije urundi ashobora kuba aribyo byatumye ikipe ya Police iza gutsinda ikipe ya Rayon Sports mu byukuri dukurikije imyaka igishize ubundi ntekereza ko Police ubu ngubu ishobora kuba ahari noneho isa nk'igenda ikuragaye ngo ka Rayon Sports Rayon Sports imikino yose bagiye bahura mu myaka ishize ubona kuri Rayon Sports iri imbere ya Police mu byukuri ese umukino wagishe utoretse kubahuza Police atsinda mu ikipe ya Rayon Sports n'uyu nguwo wa shampiyona batsinze muri Rayon Sports muri weekend ubundi biragoye ko Police Serge yatsinda ikipe ya Police atsinda ikipe ya Rayon Sports biragoye kuko ahanini tubona ko ikipe ya Rayon Sports biragoye ko yaza mu kibuga ivuga ngo iratsindwa na Police uretse ejo bundi ejo bundi mukino waje kwa gatandatu ubona ko nabyo ari ibintu byatunguye hari nk'abariyo muri make niko nabivuga bamwe batise mu batise si kiwenda ngo ucenge jambo gato si cyozo cyuko Adolphe yavunitse ndetse na mitima akaza kuvamo kuko urabibona ikibazo si cya mitima kuko wenda mitima we yavuye mu ndege n'amazi kuko wenda impamvu ibitego bibiri bya nyuma byagiye mu minota ya nyuma mu byukuri ako mitima yarahari yarahari yagiye mu byara ahubwo ikibazo ni kuri Adolphe Adolphe mu kuvamo bakazana mu mukinyi nka Amani Amani mu byukuri ntageruka gukina shampiyona n'umukemo urabona ko umukino basinye n'inare nta wari umuharimo ategeka Imana Bonheur mu byukuri ubona ko Amani ni umuntu udaheruka kompetisiyo byari bigoye kumutekano kuri ino match ino match imeze nk'ayo nka derby mu byukuri nubwo Rayon Sports isanzwe itsinda ekipe ya Police ariko mu byukuri iba ari derby bari umukino utoroshye Serge kuko warabibonye no kwa
gatandatu mukino bakinyemo wabonaga ko ikipe ya polisi n'undi yatangiye itsinda ikipe ya Rayon Sports ubona ko ni polisi yiteguye neza avuga guti ko byagenda kose tugomba gukora agahigo cyane natwe tugahindura imvugo zari sanzwe zivuga yuko polisi n'undi dashobora gutsinda ikipe ya Rayon Sports Sami ibanga suko ikipe ya polisi yo yari maze iminsi n'imirakina imikino ya gipolisi Ego mu byukuri ikipe ya polisi yakomeje gufashwa n'ira mikino ya gipolisi ukurekeza ko nayo itaza kugira ira competition y'imikino ya gipolisi ntekeza ko tutari kurira polisi ku rwego twonye kwa gatandatu mu byukuri ikipe ya sport nayo ntago ifite abakinnyi batwara abakinnyi bakuru bafite experience nka baruvumbura abakinnyi bakuru ariko mu byukuri ikipe ya sport yo bishobora nta n'imikino ya gishuti igeze ikina mu byukuri shobora kubera kumwe mu nkokora n'akakaruhuko k'ibyumwe bibiri ikipe y'ugwe mavubi yari imirakira imikino yo gushaka qualification y'igikombe cy'Afrika Hanyuma ku rutonde n'umundi kipe yari yabanjemo ikipe ya Rayon Sports yabanjemo Kizimana Adolphe aje gusimburwa na Amani mu gihe rwatubye abudura na Mitima Isaac ari mu timu wa defense Mucyo Didier ndetse na Nkuru Nziza Fersia yari gukina mu gatatu ndakina kuri kabiri mu gihe ngenda Imana Eric Mbirize Eric ndetse na Ruvumbu RC Nzinga bari gukina muri Mediane cyangwa se mu hagati Musa Eseno ndetse na Paul Wele ndetse n'uwitwa Ojela Joakimi bari gukina ku ruhande rw'ubusatirizi ikipe ya Paul FC yakinishaga uwitwa Kwizera Mwizamu hanyuma Rutanga kina gatatu uwitwa Mark Nkubana kina kuri kabiri hanyuma Rurangwa Mose ndetse na Musa Omari bose bakina mu mutima wa defense mugihe kandi Rutonesha Hesbone Nsabimana Eric Zidane na Mwajira Kizimana bari gukina muri Mediane uwitwa Usengimana Dani yabivuze Oze na Mugisha Didier bari bari gukina kuri attaque Israel Napu ziratandukanye cyane arimo difference nini ubyumvise mu no kubisoma cyangwa no kubabura no mu kibuga urabona ko nyine biratandukanye mu byo kufasha umukinnyi kuwundi hari aho bagiye batandukanira kwizera Rihungu ndetse na Hakizimana Adolphe mu byukuri Rihungu ni umugaridi urimo uritwara neza muri ino minsi urabona ko ni umugaridi urimo urafasha ikipe ya polisi cyane hanini kuko urabona ko ikipe ya polisi irimo irakina n'andi ma ekipe ukabona ko hanini hari icyo arimo arabafasha mu byukuri kuko ni Rihungu kuko reba nk'isubiza inyuma gato urebe nk'iriya save yakoze kuko mu byukuri Serge ni Rihunga bari bavugaga yuko yakabonye na press selection ubundi iki cyari gitego eh iki ngiki cyari gitego kabisa buretse urebe umupira Paul wari yazamukanye ucomekera Ruvumbu Ruvumba aragenda neza neza agaha cyari gitego aho kurogato ataratera nibwo bavuze kuri Rihunga na Adolphe Rihunga amanota yafite mwino minsi kuko ni Rihunga kuko Rihunga meze neza mu minsi arimo aratabara ikipe ya polisi kuko byaranashoka ko yakaba yari amaguru y'amavubi ni nabyo abantu bose bari biteze ariko rwatubyaye na mitima ndangira ntabwo bimeze neza ntabwo bimeze neza rwatubyaye na mitima ariko bari hejuru ya Omari Musa na kabiri kwa Mucyo Didier hamwe na Mark Nkubana Didier ameze neza muri ino hanyuma kwa Felicien yarahengetse rutanga kumva Felicien yarahengetse kandi mu byukuri urabona ko anakina ntabwo yakira ahantu rero nshaka ni urundi kumbwira uwitwa Ngendahimana Eric Song uwitwa Mbirize Eric n'uwitwa Ruvumbu urabagereranya n'uwitwa Rutonesha Hesbone ubagenda Nsabimana Eric Zidane urangiza ubagereranya n'uwitwa Mwajira mu byukuri kuri Ngendahimana kuri uwa mbere muri Ngendahimana Rutonesha Ngendahimana Rutonesha ni Ngendahimana kuko afite experience kandi ni umukinnyi wakinnye muri Mediane cyane igihe kinini Nsabimana Eric na Mbirize Eric Zidane Mbirize uko yaje akiza muri Rayon Sports ngiye kubagiranya na Zidane navuga Mbirize ariko ubu ngubu Mbirize asa nk'umuntu wasubiye ase kubera imvu ikibazo cy'imvura ariko ubu ngubu navuga ko ari Zidane ari Zidane Muhajire na Ruvumbu Ni Ruvumbu kuko ni Ruvumbu ufite experience tuza hano mwe yajya akina ubona ko mu kibuga nyine yajya guhura na badivesi ubona ko baza batinya ariko Ruvumbu yakoze akazi kweri yatabaye polisi kuko ubundi Rayon Sports ubona ko mu gice cya kabiri bira bitego Ruvumbu yagiye arata bira bitego bibiri byaka kuba bararangije affaire ariko ubona ko byaje kwanga kwe ikibazo cya Ruvumbu yaje kuba bera ibamba hanyuma Usengimana Dani yabivuze Oze Mugisha Didier hamwe n'uwitwa Musa Eseno Paul Wele na Ojera abantu babagereranya ute ndiko mbona ari ba uretse wenda Ojera usibye Ojera abandi bose ni bamwe nca ni bamwe pe hanyuma njye mbona ikintu kipi ya Rayon Sports yabuze concentration mu mukino yarabuze
Uravye ngene twari twagarutse mu gice cya kabiri twabuza amahigwe kuko nibaza yuko ari twe twatangiye kuronka ama occasion ari nete yo gutiwa match hakiri kare twaronse 1 contre 1 nkazibiri zo kuzazindi zo kurangiza match ntitwashobora kuzexploita nibaza yuko rero yuronse amahigwe ntuyavyaza umusaruro hari gihe nawe inyuma ushobora kwa nkesa canke bakagupinisa no vuga amahigwe yabaye make nibaza yuko aricyo kintu no vuga gikomeye cyatumye tudashobora gutsindira match nibaza yuko equipe ni continuité twagiza karuhuko twagiza ibibazo bimwe bimwe hari ibintu twategerezwa kujera ugasanga rero ku maintenir rythme byari bigoye sinovuga ko ari byo ari cyo cyonyene gusa ariko bishobora kuza muri nivyatumye ubona ko rythme dufise itari sanswe nkuko twari tumeze urabona gusimbuza umugarije mu hagati muri match kandi ku munota novuga wa 40 asigaye minota 5 ni bintu byatwandika afye no mu maramplas no kuvuga twagize ramplasma imwe muri promemita itari ngombwa tuba oblige yukujera zibiri twari dusigaje no kuvuga mitima twamusimbuje kubera yababaye haraka kanani yari kwa rakinana urumva twari tugiye no kumusimbuza hakiri kare biba oblige yuko bakinyi babanza kwishofa kugira tuze kumushyiramo rero no vuga yuko ramplasma twakoze zatwishe kuko twakoze amaramplasma amwe tutari twategekanije ya yandi uri oblige kubera iki kubera umukinyi aba yababaye umunyezamu we niki kingenzi cyatumye ava nawe nyene afisa gashock ku kuboko bateye umupira awa nibaza ko ari shuti ya muhagiri arayigarura aritoneka mu nyuma atubwira yuko atameze neza dushobore kumusimbura no vuga uravye kuburagana ijuru numukinyi aramenyere kuri poste ariko oze numukinyi twari jewe nzi ko numukinyi narinzi kubaza ku exploiter twari dukere mu nafise vitesse sinovuga yuko ibitego byose aricyo gituma vyakiye hariya no vuga uravye amagori ya mbere twankeshije igori rya mbere n'irya kabiri hari ama intervention no vuga umuzamu yari gushobora gukora kuko uravye igori rya mbere n'irya kabiri n'imipira n'amagori tutari gushobora kwankesa uravye nka uravye ngene twari ko turakina uravye ngene imipira yari imeze rero no vuga igori rya gatatu ni ryo umuntu uvuga ko yakiye kuri iri yakote ariko iyindi ni imipira twari gushobora gukina n'indi imipira twari gushobora kugira rero Felicien no vuga ngene yakinye neza yamufashe hoze ariko twabaye oblige guhengeka kubera ganijuru atagize naho ntavyumvise cyane kuko nibaza yuko amategeko avuga ko umuntu asiba juru ni kurikira kandi kuri karandire juru ni kurikira yari juru ya guhamagana ariko twagiye kuri juru ya novuga ya 2025 twari ko gukina ya 2024 twari ko gukina ya 2023 ukuvuga amategeko aravuga yuko umukinyi ari suspendi asiba juru ni kurikira iyo juru ne bayikuyeho no kuvuga ni juru nibura ya duhora tubona biba no kuvuga amakarata yaonana na Edi je sinigeze ndabikomprena ko ari basiba kuri match basiba journée kurikira koko karandire iba baramaze kuyifixa nyambi jya bayikuyeho no kuvuga bari gusiba kuri journée yakurikira rero no vuga navyo nyene vyatumye
tugabanuka cyane surtout kuri efficacité no gutakaza cyane nk'umukinyi nka Onana ashobora kugira difference mu mwanya n'umwanya nibaza yuko ndavyumva cyane yuko abakunzi ba Rayon Sport batishimye natwe nitwishimye abantu ba mbere batishimye nitwebwe kubona tutashoboye kubaha insinzi cyangwa kubaha ibyishimo nibaza yuko rero natwe tugiye gukora ibishoboka byose natwe turabizi twibihangane tugiye gukora ibishoboka byose tubasubize mu bihe byabo byiza ni byiza koko cyambere ni insinzi nibyo turishimye cyane kuba dutsinze Rayon Sport yango yari match nziza ku mpande zombi na Rayon Sport na mu byukuri nayishimira uburyo yitwaye ngirango twatanze spectacle kubaje kuri match urumva twatsindaga yishyura dutsinda yishyura ngirango rero byo bwabyo bwerekana ko ekipe yari ikomeye kandi gusa kwizwegwe na karusho turishimye kwa dutsinze Rayon Sport ndetse no kubitego bine kuri bibiri ngirango ni byishimo ni ekipe iri imbere yacu ni ekipe twifuza gutsinda kugira natwe mu byukuri dukomeze muri urwo rugamba rwo kwegera ku ma ekipe ari imbere yacu ngirango rero twabyishimira kandi koko barabikoze ngirango ntago bambwiye ko ari anniversaire bari bume ariko ntibabihuriranye nanone ngirango yabaye ejo ubwo n'uyu munsi byakomeza no Rayon Sport byagaragara ko Hezbon yakinaga afite ikarita y'umuhondo urumva ko icyo gihe ntabwo yitangaga 100% bigatuma rero tubamenase hagati urumva harimo Mbirizi harimo Ruvumbu harimo Eric na abakinnyi beza iyo utari 100% rero ufite umukinnyi utari 100% cyangwa se ufite umubare muke yangira ngo batudominaga kandi Muhajiri nawe birumvikana ari mu gisibo birumvikana ko yatanze imbaraga nyinshi mu gice cya mbere ngira ngo nawe birumvikana ko yageze wakananirwa niyo mpamvu twakoze impinduka za Bosco na Eme n'abakinnyi bagomba kudufasha gukina umupira kuko nicyo twaburaga twarekiperaga neza ariko mu mikiniro gasanga ntago tubona ukuntu dushobora kubaka tujya imbere ngira ngo rero remplacement bi twakoze yabi ya Bosco ndetse na Eme ndetse na Passi waje gufasha Zidane muri recuperation ngira ngo baduhaye umutuzo ngira ngo nibitego byari kurenga bine ariko ngira ngo nanone twakwishimira performance ndetse na zita tubonye no birumvikana Felicien n'umukinnyi mwiza ariko ntago yarafite match fitness ihagije ntago yaramaze iminsi adakina nk'umukino ubanzamo ibyo rero byaduhaga amahirwe menshi wakwiyongeraho ko ari n'umunyendyo wakinaga iruhande rw'ibumoso ibyo byaduhaga amahirwe nanone menshi cyane kugira ngo dushobore kuba twamushyiraho igitutu tumushyire abantu babiri batatu se tumushyire hoze wirukanka nawe ufite imbaraga zenda kungana ariko na Muhaji rimwe na rimwe na Didier rimwe na rimwe ndetse na Mark bose ku buryo tugerageza gukora sinombre muri ubwo buryo kuko yari umukinnyi twari tuzi neza ko adafite match fitness ihagije kandi ngira ngo byadukundiye ntabwo byamugendekeye neza cyane nubwo ariko nta nubwo yakinnye nabi cyane nuko wenda match ari igihe yanga navuga rero ko byadufashe ibyo twapanze byakunze ngira ngo ni detaye ntoya gusa zitumye dutsina match ntabwo navuga ko twarushije Rayon Sport ni ekipe nziza yakinnye neza turayitsinze ariko nashobora kuba yadutsinda mu buryo kuri ntabwo navuga ko habaye ibintu bikomeye cyane ku byo twayitsinze 100%. No turacyakomeza hari ama ekipe ari imbere yacu Rayon Sport iri imbere yacu AS Kigali iri imbere yacu Kiyovu Gasogi APR ngira ngo izo zose icyo tureba twebwe ni ukureba match zacu turimo turitwara gute hanyuma wenda ibya classement byo gutwara igikombe bwo bizaterwa n'ukuntu twese tuzitwara murakoze match ntabwo yari yoroshye ariko nkatwe ku giti cyacu turishimye kuba dutsinze ekipe ya Rayon Sport ndumva njye kugera kuva najya muri polisi nibwo natsinda Rayon Sport match natwayitsinze ari muri match amikare ariko mu mateka ya polisi ubundi ntagishobora rero twari twaganiriye nk'abakinnyi turavuga tugomba gutsinda Rayon Sport kuko abakinnyi beza n'undi bagaragarira kuri match nkuru nk'iyi ngiyi icyadufashije cyane Rayon Sport twari twarayizeho twakinnye tuyipresa tuyisanga iwabo cyane nibyo twari twavuganyeho nibyo ko cari yatubwiye tuyipresse kuko urumva twari twari tumaze n'undi tuvuye muri shampiyona yindi twari turi mu gaturunwa imbaraga twari tuzifite urumva rero bo bari barahagaritse ariko twe twakomeje dukina izo mbaraga rero n'ubundi nizo twaje turakomezanya tuyishyiraho ritme n'imana iradufasha turatsinda yadufashe cyane kuko urumva umukinnyi abandi bahise bajya muri ropo ariko twe dukomeza dukina
urumva yaradufashe cyane ko bituma umukinnyi aguma muri mood ya match byadufashe cyane ya ogera numukinnyi mwiza ko naje gukina nawe coach ya munyeretse ko hari na ma video yagiye atwereka urumva nari muzi bihagije nago yari gukina ko amakarite nagiye nyareba cyane urumva numukinnyi mwiza cyane bisaba ko umuhoraho moza ijisho kandi iyo umwitayeho cyane urakina ya mudu tumeze neza turishimye kuba dutsinze Rayon Sports biradufasha no gutsina n'izindi match n'indi match tuzakurikizaho ya APR muri championnat nayo ni match ikomeye nayo tugomba gutsinda kuko igikombe bigaragara ko ziturusha amanota menshi ariko tugomba gukina tukegera hafi twatakaje match nyinshi kocara tubwiye ko tutagomba gutakaza indi match ko dufite match yakomeye n'igikombe cy'amahoro kandi bizadufasha cyane umudu turimo re turi muri mudu nziza cyane yo gutsinda ama match aya ndakurikira ku munota wa 14 rero nibwo igitego cya mbere cyaje kuboneka gitsinzwe no yitwa Usengimana Dani mu gihe ku munota wa 25 Paul Weah yaje guhita cyishyura mu gihe Moja yaje guhita gitsinda rero nabwo ku munota wa 26 munota wa 27 Musese natsinze igitego mu gihe ku munota wa 33 Nirushwa Aime atsinda igitego cya kane mu gihe kandi witwa ni Jean Bosco ni waje gutsinda igitego cya kane kayita ba Jean Bosco naje rwo gitatsinda igitego cyakane biza kurangira ikipe ya Police yandagaje ikipe ya Rayon Sports hanyuma mbere yuko twerekereza ku yindi ikipe reka tubanze twumve ubutumwa bwa Intracofit ndetse n'ubutumwa bwa Matera ya Rwanda Farm twe turagaruka mu kanya Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofit kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofit iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Rugambwa Intracofit uzibyarwa. Ano sasinzi ibintu byambaye uyu munsi kabisa. Nimba biri kugenda. Rugambwa Intracofit uzukuntu bimeze. Urugano rwa Super Flesh. Dukora ikirungo kitwa Intracofit. Intracofit hayi inkoko zawe. Mukanya ha kugumbyisha dukazikuza. Hanyuma no ku magi wa muhondo wa magi. Ehe. Ubusa ni yiji ya sana. Hanyuma rero reka amakuru acu y'imikino tuyakomereza n'ubundi ku mukino ikipe ya PLFC yakinaga ku munsi w'ejo ikina n'ikipe ya Bugesera ikipe ya PLFC bigoranye ku munota 99 itsinda ikipe ya Bugesera igitego cya kabiri umukino wanjye ari ibitego bibiri kuri kimwe umukino navuga ko umukino ikipe ya Bugesera y'ubwayo yaratsinze umukino wa mbere utsinda APR yashakaga no kwitsinda wa kabiri ariko siko byaje kugenda ikipe ya PLFC nk'ikipe ishaka igikombe yaje kwitwara neza ubitsinze ikipe ya Bugesera ibitego bibiri kuri kimwe Sami ni match itari yoroshye ku mpande zombi mu by'ukuri ubona ko ni ikipe ya Bugesera abonye igitego muze Jeff adushyiraho amashusho ikipe ya Bugesera abonye ikira gitego mu gice cya mbere mu by'ukuri ubona ko ni Bugesera yagumye ifunga yakinaga ifunga zone yayo yabona umupira ikamanukira yose rimwe ikamanukira defendera rimwe
byukuri nekeza ko niyo bataza kubona ira ruje babonye bugesera akabe kubitatsinzwe bira bitego byo mbibona kare ni bugesera yakinaga neza ariko ni na apel yaje bizi neza kuko byagenda kose bigomba kuza yitonze kuko izi neza ko bugesera yongera kwihama gatatu muri faza numwungirije barakoranye Jabir by'ukuri warumukiro nako ni ikipe ya Bugesera ubonaga ko yari yakaniye n'umuyobozi w'abashauriro bafashije maje ko n'imipira myinshi yego byari bitego byari byabazwe mu by'ukuri nacyo twabiba Bugesera nubwo nta tatu yabonye nta no kunganya byashobokaga ko yakwiye kuba yanganyije kinini yari kubona kuri ateye yari kunganya biza kwaga kunota y'inyongera ku munota wa nyuma na nyuma biza kuyangira Serge biza gutuma ikipe ya Pepe ikomeza kuba urutonde igitere kaba mu 36 hagati ya ikipe ya Rayon Sports nizo tuziba zikonye cyane cyane ku gikombe cya shampiyona ubona ko ese ikinyamakinnyi cyane se naho ku ikipe ya Pelefs nagira ngo ni ikipe irimo iragaragaza yuko nyine ishaka igikombe benshi bamwe bati uburyo muri shampiyona babiri bugende uburyo igikombe cyakiri buze kuboneka bitandukanye nuko abafana babyifuza cyangwa se babibona ikipe ya PLFC yo ravuga iki ku mukino wejo mbyukuri ni ikipe ya PL muri no mikino imaze gukina nyuma yuko bavuye mu karuko ikipe y'ingo bakora ikipe ya PL irimo iratsinda imikino yayo imitima y'abafana babo mbyukuri ni ikipe ya PL ubona ko imikinire ntabwo bimeze neza irakina ariko gutsinda kubona ibitego bikagorana ikipe rero iratsinda imitima kuba ikipe ya PLFC iri gutsindirwa n'abakinnyi bari kuza basimbuye byo si ikibazo ku bakinnyi b'ikipe ya PLFC nta bakinnyi kandi ikindi kintu kuma n'ibibazo bibiri kuba ikipe ya PLFC iri gutsindirwa n'abakinnyi basimbuye ndetse kuba ikipe ya PLFC iri gutsinda bigoranye ntekereza ko mu by'ukuri nubwo birimo biragorana ntekereza ko abakinnyi ba PL bose yaba uri mu kibuga n'uwajya anasimbuye bose barashoboye Serge mu by'ukuri ni abakinnyi bashoboye bashobora kuba bari benda kujya kuri Levi n'uretse akaruhuko gato kuko kuba bagutangwaho gatoya wenda ko k'umutoza bavuga ati uyu nguyu agomba kubazamo bikaza asimbuye kuko undi umwe ashobora kuza asimbuye akama wenda ibyo uyu nguyu atambaye mu by'ukuri ni ikipe ya PL nibyo yagira na Dorotso na Kubwira yuko ubona yuko mu by'ukuri iratsinda imitima yari abafana babo ni ikipe itarimo mbega ntagire gukomvetera ubundi ni APR imbere yabaga irimo ihatanira igikombe kuko iratsinda bine igatsinda bitatu bingahe ariko ni APR irimo iratsinda ubona ko byagoranye bisaba yuko iyi APR igomba kuzitondera uko igiye gukurikiza amakipe akomeye birasaba ko igomba umutoza agomba gutekereza byakaganiriza aba basore biwe ukuntu bagomba kujya bitwa kuri n'imikino ikomeye bagiye kujyamo kuko naza gukira nk'ibyo arimo arakira ku makipe mato bishobora kuzaba bibagora kubona intsinzi amanota atatu bishobora kuzaba bibagora kubona intsinzi y'amanota atatu umukino ni waje kurangira ibitego bibiri kuri kimwe ku minota 37 Delic yaje kubatsinda igitego cya kufura ku ruhande rw'ikipe ya Bugesera mu gihe ikipe ya APL FC mu gice cya kabiri nibwo yaje gukora impinduka witwa Aniseti aza gutsinda igitego ku minota 39 mu gihe ku minota 90 ngiye minota y'inyongera witwa Placide yaje guhita yirokorera iya manota atatu mu yindi mikino umukino ikipe ya Gasogi yakinagamo n'ikipe reka tumve umutoza ngiye numvishe umutoza Jabir wabonaga yuko nubwo Jabir no mutarambirwa umutoza wungirije w'ikipe ya Bugesera yararimo Eric Nshimana ntabwo babishaka kenshi ntabwo ushobora kujya mwumve yatanze interview biragoranye cyane uwitwa rero mutarambirwa Jabir hari icyo yavuze ndetse hari icyo yabwiye itangazamakuru nyuma y'uko umukino wari urangiye reka tumukurikire ubundi turagaruka mu kanya nibaza ko byagenze neza nibaza ko tutabona carton rouge ntabwo byari kuba facile kuri equipe adverse mais la football switching abyo ni ikibazo ntabwo habayeho anticipation entre le mu badefenseri bacu kugerageza gukupa course ya Placide niyo mpamvu ubu naho habayeho iyo manque ya marquage adutsinda igitego nibaza ko imisifurire arbitre ne maitre du terrain ahubwo nibaza ko ni nayo mpamvu namwe muba muri aha ni nayo mpamvu kamera ziba zihari ubwo na komiseri w'abahari twe ntacyo twamujijeho ubwo komisiyo yamuhaye match nigomba kumujija njye ntacyo namujijeho ibyo yanyeretse ubwo nibwo bushobozi bwe cyangwa nibaza ko nta kindi narenza nibaza ko ariho ni amamirimiri y'abantu kuko
Noi se fază, rinit cu aitinze. Când au văzut zi, nivo vari bahari. Niva zacona, ma miri miri avanu. Niva zacona, hagom bizi, niva zacona, duci la coape. Ningu cu nindiki pe osia, duci la ceangwa, ningu cu natket, cu aitinze, vori echipe, ai în India, rius. Fază, ale cu aitinze, aper, când au văzut zi, va fuga vari bahari. Niva zacorero, ibiaciu, viemuru, andab, viori, mine, narimine. Aruburyo tuba tugomba kubyumva n'uburyo tuzabiha gaciro. Defois ayo mamirimiri yabayeho akagera kubakinnyi dutegura match birumvikana agomba kubafekta. Uretse nabo natwe ubwacu iyo wumvise ikintu nk'icyo ngiye kigihuha. Nawe kuri personalite yawe ubufite nibaza ko nawe ari ingaruka kikugiraho. So nibaza ko rimwe na rimwe abantu babivuga rimwe na rimwe hari igihe byangiza personalite zacu cyangwa z'abakinnyi cyangwa z'abayobozi. Defois nk'iyo dutsinda nk'uwabivuze nawe byari ku ari mutangazamakuru yabivuze tugatsinda nawe nibaza ko byari kumugira ikibazo ariko nimba yabivuze bikaba namwe situation ya match mwayirebaga nibaza ko nta kintu namwe mumaze mu mupira igihe kinini hari byo mamwe mwamubona mutavuga ngo nabatoza cyangwa nabakinnyi nibaza ko mwamuyibona. Birekere amashusho y'ikipe ya Gasogi kina n'ikipe ya Tencel uburyo umukino waje bitanu byose muri Tencel nyamara umutoze twara Jabu numbi nubwo abantu bavuga ngo Gasogi ngo harabakinyi tarifite ngo ivi na ivi iyi Tencel tayere ko guhembwa bidaho ku mishahara ehembwe jo bonde iyi Tencel si ikipe urukumva yo gutangira ako mwaka utaha ikibazo nuko adahita akuramo abakinnyi benshi. Uyu mutoza bita Rajabu agomba kuza i Kigali. Niko bimeze. Amakipe yo mu mujyi wa Kigali afite abatoza beza ariko Rajabu afite uwagomba gusimbura. Ntabwo Rajabu yagumye i Rubavu. Rajabu se polisi ntiyayitoza. Uzambwira. Nase Gasogi Rajabu ntiyayitoza. Diregite, umvaye. Kasigaze ke nisora mwibagiye. Ubu se ntago. Nago ikipe yitwa Gorilla ay Gorilla ifite gatera we nan touch gatera nani yaje biragoye kwica da job Kiyovu Sport ayitoze kandi ntiyaza ngo yugirije ari yaratoze da job Kiyovu Sport ayitoze biragoye ayo bwo era job hari hari Mateso n'uramutoza mu Kiyovu Sport da job na Mateso mungirije Mateso yungirije da job ibintu byabera kuri cyo kibuga bya ari amateka hanyuma umukino ikipe ya Etenseri isomo rya ruhago ikipe ya Gasogi United mu byukuri ni ibintu byatunguye abantu benshi na Gasogi tuzi Gasogi ihanga ikipe ya Sport ukora kuri Sport yatsinze habayemo bitoroshye ni ikipe ya Gasogi ubona ko ihangana amakipe makuru akomeye aje gukora na Gasogi akazi kandi mu byukuri kugayikira mu karere ka Rubavu ntekereza ko ari ibintu bitazaba mu mutwe wa Gasogi nekeza kandi ibintu byababaje bakunzi bayo Serge tsinda ibitego bitaro by'ikipe iba yakurusha ku rwego rwo hejuru cyane nekereza ko perezida wa Gasogi United rwose yamye avuga yuko afite intego z'uko yagomba kujya muri Big Four ariko ndabona bikomeje kugora kuko deje ubungu ikipe ya polisi yamaze kumudeporo yamaze kujya imbere yamaze kumudeporo ngira ngo Gasogi ndumva Gasogi ni kumwanya wa gatandatu yego nibyo rero Gasogi urabona ko kujya muri Big Four bikomeje kugora ariko nekereza ko none ikintu cyatumye mu nkokora ikipe ya Gasogi kugira ngo itsinde ibitego byose nk'uwabibaye muri defense bari bazanye nk'umukinnyi nka Hussein Usen yego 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 kandi uri umukinnyi mukuru ukaza mu kibuga udaheruka gukina ye bwana vune kurebye nabi urumva ubu mbega
bugingo akimwe naho aramufite nawe afite Gayer nawe afite goalkeeper na Batika Zindugi nta uruhare ahubwo nabagabo muri defense ushatwa ko byabaye ikera nago ahubwo bari kurya nkabitanga hanyuma abakinyi bagiye batsinda ibitego ku mpande zombi nuko ku minota 38 witwaje dohaje gutsinda ikipe Etincelles Sajat ku minota 36 Izabayo Daniel ku minota 74 Kipasa ku minota 81 Ishimwe Jibril ku minota 82 mu gihe Prosper aje gutsinda ikipe ya Gasogi ku minota 93 umukino urangira gutyo undi mukino ni umukino ikipe ya Espoir yamanutse byarangiye ikipe Espoir yamanutse umukino ikipe Espoir yakinaga muri ikipe ya Kiyovu Sport byarangiye ari ibitego bibiri kuri kimwe kandi kandi noneho Espoir niyo yakibanje Ego. Mu byukuri ikipe Espoir yabanje gitega ikipe kibara aho guti wabara. Gitego cya Trezor kabisa. Kongera kugayikisha ikipe ya Kiyovu Sport ariko siko byaje kugenda. Ikipe ya Kiyovu Sport nayo ibona ko iri tayari ahari noneho ubona ko iri tayari ivuga uti dushobora kuba twatwara iki gikomeye natwe biracyashoboka. Urebye imibare kandi koko birashoboka. Ni ibintu bishoboka birashoboka cyane. Cyangwa ubona ko ari ikibuga kibi cyane. Dore umuhungu yasubiye aho yamenyekaniye. Mu bita Muhozi. Muzi yarari mu? Muzi. Kanu kuna yana pera yari mu? Ntabwo yarari. Kandebe neza. Muzi Fred arafite amakarita atatu yarari ya Kigali. Muhozi Fredi. Muzi Fred yarari mu ahubwo umukinnyi utarimo wa Kiyovu Sport ni inde ufite amakarita. Ku rutonde kandi nani numva yarariho ahubwo Ferwa Afrika uyu n'umuri n'umuri ari bintu bitemera akora neza nk'abantu bakinyi ba Rayon Sports bagomba gusiba Juno ya 2024. Kuko Juno ya 2024 ni n'umundi nyine iyi ari gizabera. Hari gizabera. Noneho Juno ya 2024 bakayisiba. Bakagisiba cyari gihari. Ubona ko ni ibintu byo gukora neza serije. Ubona ko abafana ba Rayon Sports bamaze bavuguti. Iyi mitego n'uyu muhozi ndumva nayo baramukize ku rutonde. Muhozi yari kuyakomye kwa asibara nawe irajone bahora na basibira bakaba bamusibyingi ariko urumva ko yarayikiri ugashaka kuzasibira yikirara abakinnyi kipe ya Kiyovu Sport yabanjemo kimenyi rwose hanyuma ntago clean sheet ze kuzibona biragoye mu gihe kabiri ya Rosser Mogo ukina gatatu ya Eric Regis ndetse na Hakim bakinaga mutima wa defense Frodouari Nordien ndetse na Janvier Mutijima bakina muri Mediane Sekisambo Abedi ndetse na Muhoza ari bataka ariko ikipe ya Kiyovu Sport yize no gukina ikipe ya mbere ari kwirenza umuntu ari kumutsinda byinshi none se nizamu muzamu wa mbere munumuza mu ambira sigari jihad. Oya jihad biragoye. Kuko jihad n'umunyaru ukira matches zikomeye. Wa pero wa pero kuko jihad mutsuga biragoye. Kimenye nayo mbona ari. Hanyuma kabiri ni Sol mugo nk'ibisanzwe gatata bari Canavaro ariko ari barakizo Eric. Na Bedi naje gukina gute? Pichu na Burundi. Pichu na Abedi wari. Ya Bedi yari ari. Kuko ikipe y'Abarundi yamaze gukina imico yo kwindabikana Chabararaje mu gicuku batabanye mu kugira. None se sabakinye. Kazi akazi na akazi na blag eh no Mediane irimo Frodouari irimo Nordier irimo Janvier bwo Abedi agomba gukina mu Mediane ntiyari arimo Abedi agomba kujya mu kugira mu Mediane bamukina bamushyira imbere Pichu agomba kujya mu kibuga ntiyari arimo ariko ikipe ya Espoir mugenzi Bienvenue aje bibi gari kana bibi bibi gari gushaka gushyira mu kinyi ukamubura burundu championa kandi agomba kuzagufasha abakinnyi bamwe nabo mu Rwanda cyangwa abatoza bamwe nabo n'abayobozi bo mu ikipe bishimiye nuko iyi kipe ngo yaba igiye kumanuka ni kure ngo barinde bakananira abayobozi bo mu ikipe none se ubwo ngo none se mu cyiciro cya kabiri ubwo urumva aho bizoroha nibe n'icya mbere bafite ibiciro wowe wivuga ngo cya kabiri nabo ni cya kabiri ibibuga ngo byaba bibi ariko ibibuga bya hano hafi ntabwo ari aho ugenda amasaha ane ndi kuvuga iyi kipe nijya mu cya kabiri noneho urumva amakipe yo mu cya kabiri ubwo azoroherwa se Uretse kuri Espoir izazamuka byoroshye kuko izajya yiterera amaforfe ariko nta kibazo ntabanaba nayo mu cya kabiri ariko mu cya mbere uziko bakeneye babwirwaza ari uko bagize ngendabazi benshi cyane naba ngaba ba Bienvenue ntabwo ari kuri bande ntabwo ari kuri 18 na Pichu wapi dore igitego cyiza cyane ubonye igitego cyiza cyane umusore yabakubisitire kabisa ikibuga ni kibi
ako rero ako se kwa vanga kibuga ni kibi rega no kujya no kugenda no kugenda n'umuntu abagiye kure naho biba birakaze kabisa ikipe ya Kiyovu Sports se ku mwanya wa kabiri tuvuge ko byakunze byaryoshye nabiri ari yapera atsinze Kiyovu yaritsinze none se ubu ngubu Kiyovu Sports mu kintu sigaje sigaje ukomeye n'uwe Kiyovu Sports ifite ayi Kigali yonyine sigaje yonyine isigaje ayi Kigali kandi yonyine Kiyovu Sports sigaje ayi Kigali gusa yameze neza cyane yameze neza cyane ifite ayi Kigali ifite na police ifite rega na gasogi memura gasogi uko kwenganira rapeli faza gasogi ntago sigasogi sigaye ndeshye n'umuntu uri kuyoshye mashurango zisasere nyine gasogi ndabyemera ko match zidasa sibyo ako gasogi azuko gasogi giye kumara imikino itari munsi ingahe yine idatsinda itazi nsinzi bwo kipe ko wayitega ikipe no wayitega aperi ishakira igikombe bashobora kwicara umutoza akavuga uti ngiyewe ndabaha ibinebe none gasogi none gasogi yo sibyo ntizi no gutsinda aperi nk'ikipe ya Kiyovu kumva ikipe ya Kiyovu reka ndebe imikino isigaje ikipe ya Kiyovu Sports ikomeye irimo wenda ni AS Kigali kandi uko kwa Kigali atsinze Kiyovu Sports fazare bitego 4-2 iranayishobora ariko cyane dore Kiyovu Sports isigaje Gorilla Kiyovu Sports isigaje AS Kigali Kiyovu Sports isigaje Mukura Victory Sports Kiyovu isigaje Sunrise Iwayo Kiyovu isigaje Musanze Iwayo Kiyovu isigaje ikipe yitwa Rutsiro aho ngo ikipe ikomeye irimo ni AS Kigali ni ice dot gariyo ni namukuru rero ibyo nabe yagukuramo eh uko karemo kuri giyaga gusaba za kibiri Kigali ni mukuru torohewe bakwe mukuru se yatsinze APR Kigali cyagiye ikipe ya APR ramakimikino ibura kumva ikipe ya APR irabura ikipe kandi nkubwira imikino ibura irabura ikipe ya Police kumva irabura ikipe ya Gasogi United nuko bavugaga AS Kigali Espoir Rwamagana gorira iki cyagiye ariko bibuke ko ni APR izakirira mu makipe mu rugo kimwe iki cyagiye mu gihe APR izagukira mu rugo Skol Rayon Sports isigaje kwakira umukino umwe mu rugo indi mikino izaba iri hanze iki ngiki cyagiye umukino ikipe ya Rayon Sports izakirira n'ani Marine yonyine niba izaba yimanura niba Marine izaba ihamye kuri mu cyambere ikigumye mu cyambere nabyo tutaramenya ariko niyo umukino wonyine Rayon Sports izakirira indi mikino yose inisigaye izayakirira hanze urutonde rw'agateganyo rwa shampiyona ukuntu ruhagaze ikipe ya PLFC ifite umwanya wa 252 mu gikipe ya Kiyovu Sports iri ku mwanya wa 25 ikipe ya Rayon Sports ku mwanya wa 346 ikipe ya Sigali ku mwanya wa 442 Police wa 599 Gasogi United 377 ku mwanya wa 6 ikipe ya 7 ni Etincelles 377 mu gihe kandi Mukura Victory Sports yamanutse mu mwanya umwe ifite 334 ku mwanya wa 8 Gorilla yazamutse iri ku mwanya wa 332 ikipe ya 10 ni Musanze 30 ya 11 ni Bugesera 28 Rwamagana 26 Sunrise 25 kwa 13 14 Rutsiro 21 mu gihe Marine iri ku mwanya wa 15-19 ikipe ya Espoir Monta 18 iri ku mwanya wa 16 urumva ko ikipe ya Espoir tayari kugenda ahubwo hagati ya Marine na za Rwamagana na Rutsiro turaje nabyo tubiganireho nyuma yuko twerekeza mu cyiciro cya kabiri umupira w'amaguru hano mu Rwanda rugeze muri kimwe cya kane reka tandi dukurikire ubutumwa bwa Nziza View Guest House ndetse n'ubutumwa bwa Nobilis tugaruke mu kanya tuyanzugana no ku cyiciro cya kabiri muri Sport Zone muri kumwe na Serge ndetse na Samir Nziza View ubwiza nyaburanga utasanga ahandi ahubwo witegeye umurwa mukuru Kigali muri Nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byaba ibyo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology Nziza View dukorera ku Gisozi mu Gakinjiro ahateganye neza na Papek Primary School ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788 97 00 cyangwa se 0788 37 44 mwanasura urubuga rwacu arirwo www.nzizaviewguesthouse.com Nziza View a home away from home aho tubakorera massage umubiri wose inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga
ngabasanga ni zerero nobirisi gutaji nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima sentinero icyanga kidahusha cyaka nobirisi gutaji na sentinero zengwa n'abahanga bo muri sky drop industries ayiwacu mu Bugesera mu Karumuna tunwe mu rugera ariko ikindi nizinwebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0781 83 883 cyangwa 0789 71 46 46. Mu cyiciro cya kabiri ubu ngubu noneho byageze aho umwana rera nyina niyumve byageze aho umugabo agaragarira ko ari umugabo ndetse agaragara ko umugabo ashobora kuba yafasha urugo akanaruhahira kipe ya Ice Muhanga bigoranye cyane bya bindi nyine ubwo yatuma umugabo ashobora kugera saa 12 z'umugoroba nta nijana afite ariko agataha afite icyo guha umuryango kipe ya Ice Muhanga yaje kwitwara neza ku munota 40 itsinda igitego kimwe igitsinda Amagaju bakinaga mu karere ka Muhanga hari hari abafana ubwatsi bwabo igitego kimwe cyaje gutsindwa n'umwataka wabo w'umunya Cameroon witwa Paul ufite imyaka myinshi ni mukuru niwe mukuru 33 gusa se ko babayigabanye 33 Paul ni mukuru cyane ni mukuru cyane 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 umutoza Abudu Abudu mbashimaye kutubwira ati dufite mu byukuri dufite abakinnyi bakuru muri Muhanga nyine nka babiri ariko bora ko bafite experience nyine bora ko nta yaratubeshye narayibonye Muhanga niyambonye nyine Muhanga nyine abwiye Muhanga ikintu bura nicyo ngicyo sibyo gushaka kimwe experience by'ubuza nk'abane nk'abane pe kuko ifite Paul na Bad bandi bose n'abana nabitwa ba Jado n'abana bitwa ba Chaste n'abana bitwa ba Janvier abitwa ba Peter na bitwa ba PDG n'abana batope bato rwose ariko Amagaju nubwo batsinze igitego kimwe Muhanga noneho ubwo imyitozo mwakoze mu 10/15 inama nabagira ngo nuko batega imodoka akajya kwitoreza Nyagisenyi kuko kiriya kibuga Amagaju se yabemereza birashoboka kuko Amagaju ruka ko yari yatabaje ferwa futi iyi Muhanga rubika rwa Amagaju ajya kuzamuka ibintu byari byabanje kuvugwa yuko ikipe ya Muhanga iri muri iba ikipe Muhanga yari yayibye ariko ikipe rero Amagaju nawe yabaje gutabaza kuri ferwa futi mu turebere nyamuneka mumenye iyi kipe ya Muhanga itaza kutwiba natwe ariko mu byukuri twatsinze igitego kimwe ushobora kuba kimwe nuko bishaka kuzagurana hanyuma undi mukino ikipe y'Intare yatsindwaga n'ikipe ya Etoile de l'Est ibitego bine kuri kimwe ntacyo kwivugaho ko ibitego bine ni byinshi ni byinshi cyane pe ubundi tuzaryoherwa na kimwe cya kabiri undi mukino ni umukino Ivar Olympique yakinaga n'ikipe ya Gicumbi ikipe ya Gicumbi itsinda Ivar Olympique ibitego bibiri kuri kimwe Gicumbi ifite umutoza mwiza afite n'abakinnyi bakuru nibyo nakubwiraga nicyo kibazo nyine ariko ntabwo yakumira kubera ko umutoza aba akeneye kuzamura ikipe nyine ibyo baba bamusabye ikipe ya mbere ageze muri kimwe cya kane nibyo ikipe ishinzwe izamu nyine ibaye Ivoire bwa mbere ukuntu yagigiye ape yarayigigiye mace kabisa irindi irangira ari ubusa ikipe ya Gicumbi navuga ko gutsindira hanze Gicumbi ntabwo ikipe ya Ivoire ishobora kuhava hanyuma undi mukino ni umukino ikipe ya Nyanza yagayikiraga iwayo Vision Guidor ikipe ifite gahunda niyi ikipe yitwa Vision ubundi hagati ikipe ya Vision Etoile de l'Est Gicumbi Ice Muhanga cyangwa Amagaju aho hazavamo ubundi ikipe zakomeza hano zizarizo Nyanza ikipe ya Vision izakomeza ikipe ya Gicumbi izakomeza ikipe ya Etoile de l'Est izakomeza hagati y'Amagaju na Muhanga byo nanjye kubivuga reka mbe nifashe hanyuma mu yandi makuru agezweho nuko imyanzuro yavuye muri mu nama Rayon Sports yahuyemo n'Intare ndetse n'abo muri Ferwafa tuzayimenyeshwa ku munsi w'ejo ariko ku isaha y'isaa 5:50 bari barangije inama yari yarangiye ubwo dutegereje kumenya ikipe izahura na polisi mu gikombe cy'amahoro cyangwa ni bwo mukino uzanakina
ubwo nyine myanzuro nifata ko bazakina kimwe cy'umunani hakabamo intare bazabazibye ariko bazabazibye Diaspora gomba gukubitwa forufe ako akiyo forufe ukahita yisubiraho uki iyo nare tagiye kuri stade de Terio forufe erega Diaspora nako yango kugira ngo rifate umwanzuro uvuga ngo twe turagiye Serije nawe uko ari Ferwafa harishye bahara amategeko yari yishye kugira ngo Diaspora nifate turamwe Ferwafa byayo ubundi cyagiye Diaspora avuga kuri Ferwafa kuba yaravuze uti Resport ikabitangariza abanyarwanda ikabitangaza n'itangaza makuru ikavuga kuti Resport ivuyemo koko ivuyemo tukamenya genere rakomeje izahora kimwe cy'akarere cy'ikipe ya police rero mu gihe bitabaye gutyo bigakomeza kabigeze ngo kabuye buze gica ubwo rero iri bwemere itarwemere gukina iraterwamaga aho kubona ko Resport nyuma yo kugarurwa ntabwo mbona nta biragoye ko baza kwisubira nyuma yo kugarurwa Simba na kuibuza kutelewa kwa fesiri. Hanyuma se prezida w'intare kona yavuze ati nubwo mwandase. Ubwo nyine nimba shaka kuraswa ngo Resport irakomeza. Kuko nari gutinge. Nawe yavuze ati nyine nubwo kwitegura police. Ubwo Resport nari kwitegura police. Aho ubwo Ferwafa nidukora. Ah noneho reka nkubwire. Ngenge sinje mfa kuvuga Ferwafa. Sinje mfa kuvuga Ferwafa. Ariko Ferwafa ngiye kureba umwanzuro igiye gufata. Yes, ngira ngo rero makuru imikino yacu n'uri kayadufite yaragezweho cyangwa se aho twabateguriye cyane cyane ibyaranze weekend n'uri twibanze mu Rwanda cyane byari ibi ngibi reka dushimire umuntu wese afashe umwanya we akabana natwe amakuru imikino n'umundi na kagaruka hano kuri BTN TV yaba ku mbuga nkoranyambaga zacu wagenda udukurikira kuri Sport Update cyangwa se Breaking News kuri Twitter ni BTN TV Rwanda kimwe na Facebook YouTube mu tutari cyo kiganiro n'umundi ushaka kubaza kudukurikira n'umundi hanyuma YouTube ni BTN TV Rwanda mugihe dufite na Instagram ni BTN TV 250 hanyuma na TikTok ni BTN Rwanda hanyuma rero reka dushimire umuntu wese wabanye natwe ari nako dushimira muze Jeff ska turi kumwe ku bangwa ibyuma ndetse na Sage Brandine kobwa mwiza cyane hanyuma reka musamira ariko ngushimire witwaye neza cyane kandi tugushimire ku butumire bwacu bwitabiri Yes, hanyuma reka tuzasubire ku munsi w'ejo mu makuru imikino mu kiganiro Sports Zone ku isaha ya 7 ariko kandi n'umundi ku isaha ya 3 tuzo dufite incamake reka dusubire ku munsi w'ejo Imana ikomeze kubarinda.